Ikaze cyane wakuze kubana natwe kuri The Fina Topic. Komeza kugira ibihe byiza niba urimo kudukurikirana. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku izina Jeanne cyangwa se Jane. Jeanne se ni muntu ki? Ese Jeanne bikomoka ku ki? Niba witwa Jeanne ndagushuje cyane kandi ukomeze kugira ibihe byiza. Jeanne ni izina bita umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo risobanuye Imana ni inyampuhwe cyangwa se Imana nyiribambe. Jeanne agira uburyo bwe bwihariye bwo gukora ibintu bye, ntabwo ajya apfa gukora ibyo asanze, icyapfa nuko abigeraho kandi akubahiriza inshingano ze. Jeanne ni umuntu ukorwaho cyane vuba, ureba kure mu gutekereza, ushoboye kandi agira igikundiro. Abantu barabubaha cyane, hari aho bigera ugasanga ba Jeanne bafitanye amakimbirane n'abantu bakuze kubera ko badakunda abantu babaha amategeko ku rwego rukomeye. Jeanne kandi agira umwete, imbaraga kandi agira n'inenge yo guhora agenzura abandi. Jeanne abona ibintu mu buryo bwiza bigatuma atera umwete n'abandi. Jeanne kandi ugasanga ahora yicuza ibintu byamubayeho ariko akenshi akabigira ibanga. Jeanne arasabana, ugasanga ahari aba arimo gusetsa abantu kandi afite n'inshuti nyinshi. Iyo ahuye n'ikibazo gikomeye akagisohokamo birangira bimukozeho cyangwa bimukomerekeje kuko agira amarangamutima yo ku rwego rwo hejuru. Uwo yari Jeanne twagarutseho uyu munsi. Nawe ushaka ko tuzagusobanurira izina ubutaha, jya hasi muri comment section tuzarigarukeho ubutaha. Mwakoze kubana nanjye kuri The Fina Topic. Imana ikomeze kubaha umugisha.